Ntibigoye, dutangira Afterburn nyuma y'akaririmbo ka Mbosso ati Power, turya sha nk'ibisanzwe. Kambanze nk'abasobanurira, ubundi tunakomeza inyuma, ibindi nyuma wana, sibyo? Okay, ya ijambo ku rindi murabizi, sinjya mpusha. Sinamaliza kurasa kukusifia, Ati narangije ibitabo byose ngusingiza. Sinaiona BASATA wakinifungia, Ndetse mfite ubwoba ko amagambo nakoresha adahagije ngo batasa cyangwa iki. Nazopata 100%. Okay, ya. Mjusi ukuta wa parasta na uparami, Meze nka wa muserebanya wurira ku gikuta. Penzi Burya urukundo chupa la bia, rubaye ari nk'icupa ry'inzoga, we mlevi nakubwira ntiwampaye nkisindira nkinywera, kwa maana kubera yuko umeze nka marayika murinzi wanjye. Julia, Uranzi neza. Wana wawezi Ntaho najya. kukuibia. Oh. Power, power, Power cyangwa se imbaraga. Ishiwa power. Imbaraga ziranshiranye pe. Zilako mizani mizito na Urukundo rwe ruraremereye, imbaraga zinshizemo. Naishiwa power. Ati imbaraga ziranshiranye. Penzi lako mizani mizito na Urukundo rwawe ruraremereye ku buryo imbaraga zinshiranye. Power, Oh. naishiwa. Dutangira Afterburn, David Batista. Lako mizani mizito na Kwirira show nk'ibisanzwe, njye banyitaga Heza Legend Badmon winaha. Penzi lako mizani mizito naishiwa power. Abantu mwese mukunda indirimbo za TZD, ndakabatuye, mwirire show, n'ubundi byose ni kimwe. Kama mbaya mbaya, amafaranga y'icyuzi si tuyakobokera bikarangira bayanyweyemo za mitsingi. Sheli sekondari. Ati mu ishuri segonderi byaranze, Gachuo. none ndi kugerageza kujya muri kaminuza. Ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Ariko urukundo rwerwo nta yandi mahitamo nari nsigaranye. Yeremia mstari nifunue ufunuo. Tuzaca muri Yeremiya turinde tugera mu Byahishuwe. Ako ni agashego. Yeremia mstari nifunue. Tuzanyura muri Yeremiya nyine turimo tubumbura ibitabo gake gake. Upambe kwa matari mwilini we nguo. Okay, yo. Kama Ati umwenda umubiri wawe nzawutakisha imirimbo n'izahabu. Penzi Ati buriya ni chupa la urukundo rubaye nk'icupa ry'inzoga, bia, we mlevi. nakubwira ngo mpa ninywere nisindire, Niumbe njia kwa maana kubera yuko mlezi ubundi na unanijulia. meze nka marayika undindira. Ona wawezi Sinashobora kugenda pia kuko ngusize bakunyiba. Power, Ati imbaraga naishiwa power. zirimo ziranshira mu mbyumva. Lako mizani mizito naishiwa power. Kuko urukundo rwawe ruraremereye, imbaraga Naishiwa power. zirimo zinshirana. Penzi lako mizani mizito naishiwa Kuko urukundo rwe ruraremereye pe. power. Bamwita Mbosso. Naishiwa power. Abantu mujya mumbaza ngo none siko tutajya tukubona muri show za Diamond, ubundi Mbosso niwe mfana, nimba mutanabizi munabimenye. Penzi lako mizani mizito naishiwa power. Hari ukuntu mba ndi kuzibuzuriza ngo ndebe ko hari n'ikintu mwanakora, noneho nkabona ntacyo iyo.